Madrid nta yindi kipe azakinira, arifuza gusoreza umupira mu ikipe ya Real Madrid. Yarangiza atazaza hanjye muzahamenya nyuma ya finale. Ashatse kuvuga iki Deus? Ashatse kuvuga ko aribwo azatangaza amasezerano ye uko angana, kuko ibijyanye no kuyongera byo mu nkuru zihari zagiye zizenguruka zivugwa ko yamaze kwemera kongera amasezerano, umushahara yemeye kugabanya 50% kugira ngo ahagume. Gisigaye ni ukumenya arahabwa igihe kingana gute, kuko hari n'indi nkuru yaje mu minsi ishize ivuga ko bashaka ko azava hariya ahita joininga coaching staff ya Real Madrid ku mutozo wari wese uzaba hari, uburyo bashobora kumutegura igihe runaka arimo akorera amabadges yandi wenda atafite wari abakinnyi bakina kuri iriya level. Hari amabadge batirwa bakorera bagahita batangira kuri ku cyiciro kigiye imbere ho gatoya. Ubwo rero nimba ari umwaka umwe agakina umwaka utaha agahita ritaringa, agahita joininga coaching staff. Bishobora kuba bifite ishingiro kuko ni inkuru zagiye zivugwa cyane kuri Luka Modric. Ikindi cy'igihe cy'amasezerano cye byaba igitangaza arenze umwaka umwe, cyaba bigeze ko azaba ageze zima ya 40. uyu nguyu baramutegura nka Zidane. Ati ndifuza kuzasezera nka Toni Kroos. Ati byari ibirori rwose bikora ku mutima. Ngo wasanga yavuze ngo mukuru wanjye Toni. Ati nanjye ndifuza kuzasezera na Real Madrid, kuko ati Real Madrid izahora niyo equipe y'ubuzima bwanjye. Bano n'abagabo yaba Luka Modric yaba Toni Kroos baryohewe n'ubuzima muri Real Madrid. Urebye ibihe by'ibikorwa ahubwo navuga ngo banyuzwe kuko n'abari abandi bagiye bari baryohewe. So icyo navuga ni kimwe ku myaka 39 40 mbona ari nko gusa nko kuvuga yuko mpari, ariko wenda yari yo sezo yanjye yanyuma, kuko twese niba tubireba turabona ko byibuze bari bavuze ko hagomba gusigara umwe. Mu gihe Toni Kroos yagiye, sinekeza ko Real Madrid ubu yarekura Luka Modric. Cya kabiri ariko na nyuma bari bashatse kuba kipinga bombi ejo bundi nyuma ya match babanje gukina na Bayern muri Champions League. Man City nyuma ya match ya Man City so basesere ku penalty. Nyuma ya match ya Man City hatangiye negotiation zo kuba kipinga bombi, ahubwo Toni asa nkaho n'ubundi we umwanzuro we waruriye. So icyo navuga Luka Modric nkuko Deus yabivuze, niyo ubireba n'ibivugwa hariya za AS n'ibindi bitangazamakuru byegereye Madrid za Marca zivuga yuko nyuma y'igenda rya Carlo Ancelotti uyu mugabo ashobora kuzasigara kwa Real Madrid nk'umutoza uzaba uhari wari wese umutoza uzaza azakorana na staff irimo Luka Modric. So ubona ko ni umugabo wanze kujya muri za France League bitewe n'amafaranga yaraje arabyanga. So nawe kwifuza gusezera nka Toni ni icyubahiro. Ubundi Real Madrid mu muco wayo ni gake isezera umuntu nka kuri Toni Kroos bamusezera. Agateguza reka ngwire, ariko n'ubu ntabwo ari umuco wayo biterwa n'igihe wasezereye. None ko hari abagenda muri sabo byararangiye nta match zihari, yakuye ko timing nziza. Ikintu cyiza no gukora timing, usezera ko umupira kwa bo ngo bitandukanye no kwa bakera. Biri n'umukinnyi kera nka Toni nk'uyu yasabaga mu ikipe agatategurwa umukino. Perez yabatesezeraga Valdebas ubundi ahayo leta gategurwa umukino w'inshuti zawe mwakinaye n'ikipe hari muzashakiragamo. Muzashake video z'abantu bitwa ba Franco Baresi basezera. Bari bakibona umwanya ubuse bawupanga ryari. Franco Baresi asezera Franco Baresi asezera stade San Siro yarakubise iruzura umuturage baje gusezera Franco Baresi. Fakera Capitano bamusezera Dennis Bergkamp stade yarakubise bahamagara inshuti ze bakinanye, ahamagara abandi abantu bose babanye guhera mu 84 bari kumwe. Ibiro by'umupira cyagiye umwanya warabonekaga, ubu ntabwo umwanya wapfa kuwubona. Benjamin gusezera kwa Luka Modric agiye kuhaguma nk'umutoza w'abana bahungu bakina mu kibuga hagati, kuko byanga byakunda nitubireba ubwo hagati hari Madrid iseze itaha ni Jude Bellingham,
ni Aurelien Tchouameni abazakina na Federico abazakina system ntizahinduka n'iriya system deje n'iriya abazaba bakina nuko Modric azabera kuri bench abacunga gake gake aza kubafasha aho byanze ni Kamavinga ni Tchouameni na Vede Jude akabakina imbere Mbappe n'undi bakatakana hariya information izahinduka ko bavuze se ko maze iminsi mbona bitangazamakuru byo muri Espagne bivuga ko Karancho tazahindura ahindura system deje azasubira muri bwa buryo yakinagamo muri 2014-2015 batatu bo hagati Dina azasubiza Jude mu mwanya we Jude azagaruka agakina 4-3-3 bizaho kugira ngo Rodrigo atsinde kugira ngo Rodrigo gahose akine n'ubundi bakina bazabyiga n'isi hari umukinnyi wo muri Real Madrid ushidika ufite cy'umwanya cya prime time hari cyari umukinnyi ufite yego ubu Mbappe ni umukinnyi utava mu kibuga Vinicius ni umukinnyi utava mu kibuga ubwo se Rodrigo yazajya akina ryari minota 7 ya nyuma kandi reka nabo ba Ibrahim Diaz bagize amahirwe yo kwerekana ibi bakoze kubera squad ntoya ya Real Madrid reba nk'uyu mwana ritagura aba bana bazamubongerera iminota ariko simbona bahita baba bastart yamusataniya niyakire ntiyamusata yamusata inde ariko byiguze n'abakinnyi bazabongeraho iminota bijyanye n'agasezo bagize ariko ntabwo bahita bastata ahinduye akajya kuri 4-3-3 imbere ntibahinduka imbere yaba ari Rodrigo Goes na Mbappe umwanya byiguze byatanga umwanya byibwa imyanya ibiri iri extra kubijyanye n'abasifuzi cyashoboka ko Jude Bellingham yakina hariya muri batatu cyekara Real Madrid niyo izagura umukaseri wundi Tchouameni na Kamavinga na Jude ntaho Kamavinga cyayoroheye n'ikimwe nuko yashaka umuriri récupérateur typique noneho ahubwo umuntu witwa Tchouameni akaba ujya kuza akaba ujya gusa n'ubakinira role ya Toni Kroos nigo byashoboka ntabyo yakora Ancelotti ni umujeni ngiri kubwira kugira ngo yemere guseda iriya ntuza iriya positioning ya Jude Bellingham muri nisa amuhaye nuko yaba afite mu récupérateur kandi niyo nta soko cyaba ari icyo ngicyo nimba nta soko bazajya udatanga muri position bizagorana nimba atazabikora uzaza mu mwanya wa Jude uzaza imbere ya Jude witwa Mbappe yakora imibare niyo Jude yakoze niyo wari uri imbere ya Jude yakoze nkabona ko ngewe rero kuvuga ngo yisacrifiye avuga ngo ngiye gushaka kuko byazatuma n'ubundi Mbappe akora imibare mike kuko twemere ko ni systeme ituma aba bahungu b'imbere ba Real Madrid batakora imibare myinshi bitewe nuko uyu muntu bita Jude Bellingham nawe agira uruhare rukeya muri mediane kuko nabo bategereje ko bamukorera bamuha imipira kuko na Karancho teje bundi Toni Kroos asezera yaravuze ngo baramubwiye ati se Jude azaba umusimbura wa Toni Kroos aravuga ngo no ntiyaba Toni Kroos aranavuga ngo muri squad nta na Toni Kroos nta n'urimo urumva ariko aravuga ati twebwe ubwacu ese uzi ko ibintu yakinaga byamufashaga kubera yuko ataratandukana na Casemiro atakinaga bino yakinnye na ntabwo yabikinaga yazi impamvu yimiye gukina bino kugira ngo agira ababyibuza Amerika babiri bashobora kumufasha kudefana yaragifite na Benzema ariko ikintu kirengeko none ngaha rero ntabwo sinibaza ko nazaza guseda amenye ko uyu mungu witwa Tchouameni ibi nakina apori ko atari umwanya 100% ni display tactique ari ibintu Toni Kroos abonaga ko Toni Kroos na para police imbere yagiye hasi uko yasanga atanga assist nuko atsindaga ibitego kuko yagarutse muri offensive ye urado barukeye noneho azembera atakaje kazi mu myaka irishize ataka Toni Kroos nawe ngo azanye muri abantu bafite skills zo kudefenda yemere guseda umwanya azakubita umutwe hasi azabira ko umutoza niyo dufite umukaseri ukomeye ashaka ko umukaseri ukomeye ariko ari umubateri ufite izo skills ndareba kuri bwa buryo Real Madrid igura amazina ajyanye n'ibihugu bikomeye umukinnyi ukina abonetse iyi sezo Tchouameni yongeye gukora ibyo yakoze iyi sezo bamushyira ku isoko semitaha
biragoye gusa amahirwe ni bakamusimbuza ko Real Madrid ni ikipe nziza ni ikipe ihita nkuru mitinga standards keretse na kure nabonye byashobotse nacu nuko ari umwana nawe nuko ari umwana we oya ngewe mbona nawe ni mitinga standards player mwisi uvamo ngewe mbona ngewe sinzi ngewe ku giti cyanjye mbona bakina ari batatu ikintu cyashoboka ahubwo udagakina ikintu na cyashoboka box ni uko umuntu wabafasha ni uko umuntu wadevelopa imikinire ye kuko we yagira izo skills yabureka amavinga niba uri ufite izo skills nubwo yanga byasaba kumudevelopa akaba ari nimero gatandatu kuko niba ufite izo skills kuri ibyo byana bacu bamenye warazigira offensive uri mwiza defensive uri mwiza burya warazigira izo skills kereka bamudevelopa ariko kwa Karanchoti kandi imbere ye uhagaritse Federico Valverde na kwa Karanchoti ubu Na Jude. Tchouameni muzabyibagirwe ko ajya mu kibuga hanze ariko nturengagize ko yanamugiriye inama y'uko n'inyuma muri defense yabikora neza kandi akabona yamwongeyeho nabwo ikaze kaba oya ariko Ancelotti- Benjamin, twibuke ko mu bakinnyi bose igihe ari reka bafite Tchouameni muzima ni umukinnyi mwiza ariko Valverde nkwereke na series icyo byasabye se Tchouameni ariko byasabye Tchouameni gukura mu mutwe ikindi cya kabiri uriya muhungu yari azi ko ongera kandi kabona Benje byasabye ko Karanchelotti agabanya Toni Kroos imibare uruhare rwe muri offensive oya ikindi nicyo cyiza we nyine kikorana n'abatoza rimwe na rimwe b'abajeni ugaca bugufi aba bana b'abafaransa bari mu bantu bari barakaye inose zijya gutangira uyu nguyu na n'akamavinga Kamavinga avuga ati yewe yikinisha kuri gatatu coach bihambangamira uyu nguyu Ancelotti yamusunikiye amuga ati nta wundi mfite ageze yitwara neza amuga ati rero Tchouameni nibyo ujye utekereza axe central uburyo ukina wavamo defenseur mwiza ukora byiza kurenza kuko hagati mu kibuga Tchouameni ntarafatisha muri Real Madrid yagwa ko ari gukina hagati mu kibuga ikibazo ntabwo aragaragaza yuko ari wa mukinnyi impamvu ni bano bagabo bari bahari nyine nibyo ari ni gukubwira umupaturo nicyo ari gukubwira amahirwe y'aba bacu niba ngo mu mibare ya Ancelotti agihari akiri kuri Real Madrid ni umukinnyi w'ingenzi kubera ko position akina hose ashobora kubyemera yanafasha Real Madrid akaza no gukina no hagati mu kibuga ariko tugiye kuvuga ngo ni wa muntu uko abamediateri nibagenda Real Madrid za safari ariko se ko Tchouameni abikina neza muri Rebel nyine kabanze gusobanurira ibya Rebel reka mbemberetse ntabyo ntabyo basohokamo bano bahungu aba bagabo babiri wari unagarutse bisa nkaho banagiye bose ukamutije Masenga hariya ameze nk'umutoza wabo basigaye hari ibintu batarabasha kumetiriza cyane rero n'ubundi uko byaswa ariko kose nibasohoka hari byinshi twari tutarabona kuri abo bacu bamena abangaba bafite abantu bakorera hari ibintu twari tutarabona uwitwa Jude yaravuze ati bro ubu wabonaga umwaka umuhagije wabonaga umwaka umuhagije ndi kumwe nawe uyu muntu witwa Toni Kroos ni ukuvuga ngo nawe arimo arareba akavuga ati ugiye hari ibintu utaranyereka uyu muntu witwa Toni Kroos urukumva niwe watangaga icyo Real igomba gukina nibyo ndi kukubwira ko rero hari ibintu watangaga kandi ikindi Real Madrid ifite undi muntu nkawe niyo mpamvu kuba yaho Casemiro agendeye kuba yaho Casemiro agendeye Carlo Ancelotti nimba wanabibonaga neza iyo abaga arimo gukina yajyaga nemerera ko Tchouameni we yakomeza akajya muri offensive ariko Toni Kroos ntagera ahantu ajya agaruka muri defensive nuko erega akora amakosa make icyo uri kubwira nyine niba uri kukubwira ngo ntabwo Carlo Ancelotti ni umujenzi rwose turabyemeza na kwijana ashobora no kuzabiterateranya nk'uko Benzema kugenda yabonye igisubizo tutari tuzi ko yabona ko n'umuhanga akaba yanakibona mu bundi buryo tutatekereza ariko tugendeye ku cyo Real Madrid twabonaga irimo kubaka cyane cyane icyo Toni yayihaga nicyo na role Carlo Ancelotti yahinduye inyuma y'igenda rya Casemiro byangora kumbwira ko yakinisha umurekerateri umwe witwa Tchouameni utaraba confirm utari confirm neza haraha Valverde rero tukajya muri Valverde rero muri Real Madrid yibona uri ujibona Valverde ikindi kintu hariya kure ikindi kintu hariya Real Madrid oya atanga ikintu kidasanzwe mbaye kure ariko ni ikintu kidasomeka niwe muntu we rero we ntabwo azigera avamo Valverde ntazigera avamo kandi n'ikindi cya kabiri ntazigera ava muri pozisiyo ye iriya kina niyo mpamvu ku mahirwe menshi Carlo Ancelotti ni umuhanga ni umujeni aziga uburyo Rodrigo Vinicius umwe muri bazakina na Mbappe ngo yaba ari Vinicius nise ko ari we ni utanga byinshi reka kurusha twari tuganiriye kuri uyu mugabo witwa Luka Modric niwe twari tugarutseho n'umutoza we Carlo Ancelotti nawe yavuze ko
Real Madrid ariyo club ya nyuma azaba atoje. yongeye akandi kantu turakongeremo ntanasire wa mugani ntago nanjye najya muri Real ngombe muri Valladolid. yongeye akandi kantu aho naje turubona rwa nyuma yongeye akandi kantu gashobora kuvamo na kw'inkuru yavuze ngo ari mu mugeri Real Madrid izaba ikinyifuza nzaguma ariko gusohoka kwanjye ntaho nzajya niyo club ya nyuma nzaba ntoje. niba ngo Real Madrid cyafite amahirwe y'uko mu biganiro byo kongera amasezerano nako Carlo Ancelotti kugera muri 27 bitashoboka. kandi unabirebye Carlo Ancelotti twajyaga tubanga abatoza batoya ngo approche Carlo Ancelotti ni ahashize nahanona kandi nahazaza umuntu uzi kwibura urujyana na situation yose nahashize Carlo Ancelotti reka tuba twumva nahanona ni nahazaza